Mu buzima bwacu bwa buri munsi urukundo ni nk'imirasire y'izuba, ruduha ibyishimo ariko nanone rushobora no kutubabaza. Niyo mpamvu uyu munsi nifuje ko tuganira ku kintu buri wese yigeze kubamo cyangwa ahura nacyo buri munsi: urukundo. Ariko se urukundo nyakuri ubundi rushingira ku ki? Ni ubwiza, imbaraga, cyangwa hari ikindi kintu gikomeye kirenze ibyo? Sasa noneho reka dushakire hamwe igisubizo. Abantu benshi batekereza ko urukundo rushingira ku miterere y'umubiri, ubwiza cyangwa ubushobozi umuntu afite. Ariko se ibyo nibyo koko byubaka urukundo rurambye? Haba n'igihe abantu benshi batekereza ko urukundo rushingira ku kwishima gusa. Ibyo nabyo nibyo, ariko ni igice kimwe cy'urukundo. Urukundo rushingira ku bucuti nyakuri, kwizerana no kugira umutima wo kwitangira mugenzi wawe. Urukundo rutagira icyizere rurangwa n'intonganya zidashira, gushidikanya cyangwa se gukekana. Iyo mufite icyizere mu rukundo, mumenya kuganira ku bibazo neza no kubishakira ibisubizo. Kuko iyo umufasha wawe cyangwa uwo mukundana azi neza ko umuhaye icyizere cyose, nta mpamvu agira yo kwishora mu bikorwa byatuma urukundo rwanyu rwangirika. Banza wumva aka gastori. Umusore witwa Mugisha n'umukobwa witwa Diane bari mu rukundo rwiza cyane pe. Diane yakundaga kubwira Mugisha ko amukundira uko yitwara neza, uburyo afite imbaraga zo gukora buri kimwe, nuko akunzwe n'abantu bose. Mugisha nawe akishimira ko Diane amushima. Ariko umunsi umwe Mugisha yagize ikibazo cyo kubura akazi. Yahise ahinduka atakaza za mbaraga Diane yamukundiraga. Bidatinze rero Diane yagiye agabanya kumwitaho, habe no kwibuka ko Mugisha ari uwo asanzwe akunda. Ubwo Mugisha abona ko Diane yamukundiraga uko yari ameze bari mu gihe cyiza. Ni ukuvuga ngo ibi biratwigisha ko urukundo nyakuri rudashingiye ku bintu bishobora guhinduka, ahubwo rushingira ku bwumvikane, icyizere ndetse n'ubunyangamugayo. Iyo wizera mugenzi wawe, nta mpungenge ugira zo gutekereza ko ashobora kuguca inyuma cyangwa kugutenguha. Burya iyo abakundana bizera ko babwizanya ukuri, barushaho kugirana umubano mwiza. Kandi iyo icyizere gihari, abakundana ntibakeka ko hari ikintu gishobora kubatanya cyangwa ngo bateke imitwe ngo bishushanye. Babasha kuganira ku bibazo byabo bafite. Isomo ry'ubuzima nawe wagenderaho rikakubera inkomezi. Niba ushaka urukundo rurambye, banza wubake icyizere mu mubano wawe. Iga kumva mugenzi wawe aho kumutindaho ku byo ufata nk'ibyo agomba kuba afite. Burya urukundo nyakuri ntirushaka neza gusa mu bihe byiza, ahubwo rwihangana no mu bihe bikomeye. Kandi ntimukibagirwe ko urukundo rw'ukuri atari amagambo gusa, burya ni ibikorwa. Ni ukumenya ko mugenzi wawe atari intungane, ariko ukemera kumufasha kuba umuntu mwiza kurushaho, nawe akabigukorera. Bityo rero urukundo nyakuri si ubwiza cyangwa imbaraga, ahubwo ni icyizere cy'abakundana. Icyo ni cyo gisubizo. Mwibaze kuri uyu munsi niba urukundo rwanyu rushingira kuri ibyo bintu bigize urukundo nyakuri, cyangwa ku bintu bishobora guhinduka vuba. Nimureke dukunde by'ukuri, duharanire kubaka urukundo rufite imizi, kandi ntitwibagirwe ko urukundo rushingira ku cyo umuntu ari cyo mu mutima, atari ibyo tubona inyuma. Murakoze cyane kandi ndabakunda.